Ndagusuhuje wowe utwereka ko udukurikira aho waba uherereye hose. Waba uherereye mu gihugu cy'u Rwanda, waba uherereye mu bindi bihugu bigiye bitandukanye byo kuri iyi si. Ndakwifuriza kugira ibihe byiza. Leka tuganire kuri iki kintu kirimo gicicikana hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ikintu kirimo gisa nkaho cyateje ikiruntu runtu, abantu bavuze, abandi bari kurogotwa bavuga ibintu biterekeranye, ngo ubuyobozi bwafunze insengero, ngo bafunze, ngo bwabujije abantu ngo gukorera Imana, ngo bwabujije abantu ngo kwisanzura, ngo bwabujije abantu ibintu, mbese wumva ko bidafite sansi, ibintu bidafite umutwe n'ikibuno, bidafite icyerekezo. Mu by'ukuri ni gute umuntu ashobora kubuza nyakatsi z'insengero ziri mu murwa mukuru w'igihugu kuzihagarika? Umwanda, ibibati, ibisengero byashaje bituzuye, ibisengero bitagira ubwiherero, ibisengero cyangwa se ibisengero bitagira ahantu ushobora gukura n'amazi gukara mu gihe uvuye ku bwiherero. Izo nsengero mu by'ukuri ni gute bashobora gufata umwanzuro wo kuzibaninga, wo kuzihagarika gukora, abantu bagasakuza mu by'ukuri? Ariko reka tugaruke no mu mateka yashize, ubundi tuvuge tutekereze tuti ese ubundi igihe abazungu batari baje muri Afurika yacu, ubundi twari tubayeho dute? Ntabwo nzi umwaka abazungu baziyeho muri Afurika, ubwo ni abakoloni, ariko ibintu bizwi cyangwa se amateka uko atubwira ko izi nsengero mugenda mubona muri Afurika yacu, insengero abapantekote, abakatoliki, abaki, abayehova, ati Jehova Witness, abaprotesta, abamozilemu, abantu bagiye batandukanye bigiza bishize hamwe bagakora ibintu byitwa ngo ni amadini. Ni ukuvuga ngo abazungu cyangwa se abakoloni bataraza muri Afurika, Afurika ubundi nta nsengero nk'izi ngizi twari dufite. Twari twifitiye Imana yacu, twari twifitiye imyumvire cyangwa se twari twifitiye aho dusengera hacu hatugenewe, gakondo yacu twari dufite uburyo dusengamo. Abazungu baje muri Afurika yacu batugeneye uburyo tugomba gusenga, ubwo byumvikane ko twaje kwibagirwa uko twebwe twamye cyangwa twahoze dusenga. Ni ukuvuga ngo gakondo yacu, imisengere yacu gakondo twarayitaye, twemukira muri gakondo y'abazungu, mbese dukurikira imisengere y'abo bakoloni. Bishatse kuvuga ko twebwe abanyafurika ntabwo dukunda kumenya aho duturuka, imyemerere yacu cyangwa se abo twavuga twakomotseho, ntabwo twigeze tumenya ngo basingaga bate. Twataye umwimerere wacu w'imisengere, twimukira mu misengere y'abakoloni. None muri aka kanya umukuru w'igihugu cyangwa se abayobozi bakuru bacu batureberera, bareba ibyiza igihugu cyakagombye, aho igihugu kigomba kwerekeza, ibyiza bibereye abaturage, bafashe umwanzuro wo kubaninga insengero zimeze nk'aho ari insengero z'akajagari, insengero ziri kuzana umwanda, insengero ziri gutuma abantu batashobora kujya gukora akazi, ngo biriwe mu misozi, ngo bari kujya mu byumba by'insengero byo gusenga, ngo bari kugenda saa cyenda z'ijoro ngo bagiye ngo kurara ngo mu byumba by'insengero. Ibintu nk'ibyo by'ubujiji ntabwo n'uburyo mbisobanuramo, ntambivugamo. Bari gushaka uburyo bashobora kubikiza abantu bakajya mu myumvire myiza ibakwiriye, bashobora gutekereza, bakaba bashobora no kumenya ko
bayobye bashatse kugira ngo babazanire ikintu cyabagirira akamaro batangiye kuvugavuga. Mu by'ukuri njyewe uko mbibona izi nsengero ari ku cyifuzo cyanjye, nta n'urusengero rwa Karayi mu kiragi cy'u Rwanda, nta rusengero na rumwe twakagombye kugera mu gihugu cy'u Rwanda, kuko nta kamaro k'insengero njye uko mbibona. Icya mbere, urusengero ntuzaturana narwo, nubura amafaranga yo kujya guhaha urusengero ngo ruzagwa amafaranga yo guhaha, ahubwo wowe ku cyumweru nujya gusenga uzasigayo nyamara amafaranga, ntuzakuhura n'ibyago, ntuzakenera kujyana umwana ku ishuri ngo urusengero ngo rugire rute ruguhereza amafaranga ngo akira ngo minerivari y'umwana. Mu by'ukuri izo nsengero bari kwirirwa basakuza ngo bazifunze, insengero ngo bari kubuza abantu ngo gusenga ngo Imana ngo bagiye kujya kure y'Imana ngo bagiye ngo ibiki, mbese ibintu bumva ko bidafite sansi. Ubundi mu by'ukuri insengero, uwafashe umwanzuro wo kubaninga insengero zitujuje ibyangombwa, ubundi yafashe umwanzuro wo zikuraho burundu, ubundi kubera iki insengero batazifunga burundu? Hari ibihugu byafunze insengero, hari ibihugu batagira insengero. Ndabaha nk'urugero, hari igihugu nko igihugu cya Korea, North Korea, Korea ya ruguru n'Ubushinwa, ndatekereza ko ibyo bihugu nta nsengero bikira. Hari iyo uzanye ibintu byinshi ku nsengero, cyangwa ugiye ukitwaza iyo Bibiliya yanyu ngo Bibiliya yera, ngo Bibiliya ntagatifu, ibyo wabonera mu biriya bihugu wawe bahita bayitwika ako kanya bahita bayitwika. Ugize amahirwe ntibagutwikane nayo, ni amahirwe waba ugize. Njyewe ikintu nabwira abantu, mu by'ukuri muhindure imyumvire, ntabwo bafunze insengero, ahubwo bafunze insengero za zindi zitujije ibisabwa. Ndatekereza ko hari insengero za nsengero ngo zidafite imirinda nkuba, insengero ngo zidafite ubwiherero bwiza, insengero zidafite zituzuye, hari insengero ziba bari kubaka haba hari kubura gatoya ngo zisakarwe, asigaye abakristu nko ku cyumweru, ziko insengero nyinshi zisenga ku cyumweru bakajyamo bakajya hamwe bagasenga. Izo nsengero ndatekereza ko ari zo nsengero bafunze, ntabwo bigeze bafunga insengero zujuje ibyangombwa. Ndagira ngo bateke basome neza, abatabikurikiranye neza basome ibisabwa kugira ngo insengero zikorerwe mu gihugu cy'u Rwanda. Bavuze ko urusengero rugomba kuba rufite murinda nkuba, rugomba kuba rufite rwuzuye neza, rukoze neza, ruri mu rute amarange, rusakaye neza, rufite toilette nziza, rufite mbese ngo rufite ngo niba ari cyangombwa cyitwa ngo sound proof, cyangombwa nyine cya cyuma nyine ushobora abantu bashobora kuba bari mu imbere basenga hanyuma amajwi ntasohoke. Icyo cyangwa icyo cyuma cyitwa sound proof nicyo kirinda amajwi kuba cyasohoka. Mu by'ukuri ibyo nibyo ndatekereza ko urusengero rugomba kuba rwujuje. Ikindi kintu bavuga mu nsengero, ba pasteri cyangwa se abashumba b'amadini bagomba kuba bafite impamyabushobozi cyangwa se ni degree, certificate ibemerera ko bize ibijyanye na teoloji, no kuba barize ibijyanye n'iyobokamana. Apana umuntu atabaraturutse iyo ngiyo mu bisheke, iyo ngiyo mu bitoki, iyo ngiyo hantu ntasobanukiwe hariho araje ni kivubuka, ntabwo azi niba kijya mbere agiye hariya ngo ni pasteri, ntazi n'ibyo ari kuvugavuga ngo agiye hari ayigize pasiteri. Abo ngabo nibo bakumiriye, nta mupasiteri wakagombye kuba atazi ijambo ry'Imana, ataragize atazi icyo bishatse kuvuga. Ubwo ni ukuvuga ngo mu kushyiraho kondisiyo yo kuvuga ngo pasiteri agomba kuba yarize ijambo ry'Imana teoloji, ni uburyo bwo gukumira babasikama babateka mutwe. Hari abantu bashobora kuzabyinjiriramo
bakazagenda bakoresha ubundi bwenge cyangwa se izindi nzira zijyanye no kwironkera amafaranga babisha abantu ngo barimo barababwiriza. Icyo nemera cyo abayobozi bayoboye igihugu nibo ba mbere baba bazi icyerekezo cyiza abene gihugu bakwiriye kujyamo, nibo batureberera ibyiza cyane cyane. Mureke bakore badukorere ibintu bijya bitubereye, ibintu bizatugirira akamaro. Mwenda kwirirwa mubatera amabuye ngo bafunze insengero ngo bagize bate, uwangira umukuru w'igihugu mukareba. Njye nta n'urusengero rwarara hariya mu gihugu cy'u Rwanda, kuko mumaze kuba benshi. Ni gute igihugu cyangwa se ni gute umujyi wa Kigali ushobora kugira insengero miliyoni koko? Insengero miliyoni koko, mu izo nsengero ziba zisenga ibiki? Insengero abantu bafite amadivorce menshi n'abantu biyita barokore, abantu bafite ibinyendaro n'abantu bita barokore, abantu birirwa babyara ku hirya no hino n'abapadiri, abatinganye hano kuri iyi si ya Nyagasani. Murebe i Vatikani muri Itali mu Butaliyani, niho hambere hari abatinganye. Narangiza mukavuga avuga ngo insengero. Insengero niho hantu hasigaye hakorerwa ibintu by'agahomamunwa. Mwakagombye no kugira isoni mwe mwirirwa mubesha abantu ngo murasenga. Cyokoze nabarabura abantu babaningiye business z'insengero mwakwizira hano muri Zambia, kuko hano muri Zambia ho insengero ntabwo bakubwiriza ngo ushobora no gushinga ibiti ukabizitiza ibibati byashaje byo muri 90 bya bindi byaguwe n'imigese, hanyuma ugahamagara abantu ati muze mbasengera. Aha ngaha Zambia ho kabisa, nubwo washaka ibiti ugashiraho uruzitiro rw'ibikori rw'ibyatsi, abantu bakwinjiramo bakaza ukabasengera nyine ukabatuburira. Icyo nababwira cyo, niba mushaka kuza gutuburira abantu muzanga muri Zambia, kuko nta uzaba hakanira, nta muntu uzaba buza ngo insengero ngo ntabwo jujuje ibisabwa. Mwakwimukira aha ngaha mukazanga mugatuburira abazambia, apana gutuburira bene wacu b'abanyarwanda. Mwabatuburiye kenshi, ariko hari abantu baba bareba ko ibyo mukora atari byo kabisa. Murakoze ariko izo nsengero kabisa. Muzanatekereze bayobozi bacu, izisigaye nazo mugende muhagarika rumwe rumwe, umunsi ku munsi. Muhagarika rumwe uyu munsi, ejo bundi muhagarika urundi, kugeza igihe tuzasigara nta rusengero dufite mu gihugu, kuko nta kamaro k'insengero.